Igicamunsi cyiza cyane mwe mwese mukurikiye B Plus TV. Twifuze kugubwa neza aho muri hose. Ni umwanya wa Sports Update ngende Kigeli Patrick izabayo. Duhere ku bibazo bya Kigali Pele Stadium umukuru w'igihugu ukomeje kurerega amakipe avuga ko hari ikibazo cya moteri mu buryo bumwe n'ubundi yatumaga nta mikino nijoro ihabera kandi mu by'ukuri umuntu atabura kuvuga ko imikino nijoro ariyo itanga ambiance n'abatuma abantu bakomeza gukunda umukino no kugera kuri stade mu buryo buboroheye bakava mu kazi bajya mu mikino kuko akenshi usanga imikino ya saa cyenda saa sita n'igice abantu bari mu kazi yewe n'iryo zuba rikaba ryatuma abantu badagera ku mikino. Ubwo rero ikibazo cyari gihari cyatumaga iyo mikino itaba mu majoro nk'uko umujyi wa Kigali wabitangazaga bavuga ko hari moteri itanga urumuri ruhagije muri stade. Ubwo rero ikinyamakuru The Chronicles cyaje kujya gutya kirandika gisa nk'iki menyesha ikibazo bavuga ko ari ikimwaro biteye isoni n'agahinda kuba umujyi wa Kigali uvuga ko moteri gusa ituma amatara yaka neza ari cyo kibazo gituma amakipe adashobora gukina mu masaha ya nimugoroba cyangwa se masaha y'ijoro cyane nko kwa gatanu. Umujyi wa Kigali waje gusubiza ko urimo urashakisha ikibazo cyangwa se igisubizo kirambye kugira ngo iyi jenereta ibe yabonetse mu gihe kitari cya kera cyane. Umukuru w'igihugu rero yaje gutera komante yavuga ati ariko ibi bintu bisa nk'ibimaze amezi atandatu. Amezi atandatu ni menshi ibintu bitava mu nzira muvuga ko ari icyo kibazo ko amatara yo ntabwo twabuze kureklama inshuro imwe inshuro ebyiri tuvuga ko adahagije. Hari n'inkuru njye ubwenge nakoze 2022 mvuga ni se ni ikibazo cy'amatara ari muri Kigali Pele Stadium cyangwa ni ikibazo cy'abafotozi wenda ubwo ngubwo wenda ko amafoto yagaragaraga ku mukino arahuje Rayon Sports na Kigali atagaragara neza rwose pe bisa nkaho binateje abantu benshi kwibaza se ni ikibazo gishingiye hehe. Umukuru w'igihugu rero yabyinjiyemo aravuga ati iki ni ikibazo cyakwiye kuba cyarakemutse kera cyane noneho kuba ari stade yitiriwe umwami w'umupira w'amaguru Pele ntago ari ikibazo cyakwiye kuba kimara igihe kirenze icyumweru cyangwa bibiri kitarakemuka. This should not have happened in the first place. Muri rusange ubwo umujyi wa Kigali rero icyo wahise ukora ni uko bahise bihutira gushaka igisubizo kirambye kuri ibi ngibi. Birumvikana igisubizo gita kiba nk'ikibonetse kuko amakuru ahari ni uko jenereta yamaze kuboneka ndetse amakuru andi akavuga ko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwasabye Rayon Sports kuba noneho yagara umukino saa kumi n'ebyiri bitewe n'uko ikibazo cyangwa se ikigendanye n'amatara cyamaze kujya ku murongo. Rayon Sports ikabitera utwatsi ikavuga ko yo yamaze gusetinga umukino wayo ku isaha y'isaa cyenda itahindura umukino mu gihe kitageze no ku masaha cumi n'umunani imenyeshejwe umwanzuro. Ubwo rero dushimire cyane umukuru w'igihugu winjiye muri kino kibazo kigahita gikemuka ari nako rero ubwo andi makipe yose ashobora kuzapanga imikino ndetse na Rwanda Premier League yari yahinduye fixtures isa naho imenyesha amakipe ko nta mukino wemerewe kuba ku isaha y'isaa kumi n'ebyiri babwira ko abantu ko bashobora kuba bajya saa cyenda birumvikana. Ubwo rero baraza kuba basubira mu myanzuro barebe niba koko umwanzuro uraguma saa cyenda cyangwa se nini mikino ishobora kuba yajya saa kumi n'ebyiri no kuzamuka saa mbiri akaba ari amakipe ashobora kuba yahakinira bibaye bishoboka. Shampiyona rero iraza kubikomeza ubwo birumvikana ko umwanzuro waje utinze byanatumye umukino wa Gasogi United na Marine wo utangira kare saa sita n'igice wari utangiye ugeze ubu tuvugana ni igitego kimwe ku busa cya Gasogi United. Saa cyenda Rayon Sports irakina na Amagaju kuri Kigali Pele Stadium. Hanyuma indi mikino itegerejwe muri iyi weekend cyangwa se muri shampiyona Rayon Sports uretse match ya Rayon Sports ibuze Gorilla irimo irakina na Marine mu kino Rayon Sports ibuze gusifurwa na Wikunda Samuel itegerejwe kandi igomba kugenda inaba hari gusa harimo n'indi ibuze gusubikwa ko nk'ejo kwa gatandatu mukuriza cyane Etincelle Rutsirikire na Vision. Hanyuma hari umukino utegerejwe hagati ya APR na Bugesera ku cyumweru uwo ntuzaba bitewe n'uko APR gukina imikino nyafurika izaba yarayikinnye umukino wa ZAM. Hanyuma Manchester United yo nta kizabuza gukina na Gorilla
hariya ingoma ari nako kandi ikipe ya Police Football Club nayo yari ifite umukino na Kiyovu Sport urasubikwa aho Sigali na Musanze wo no mukino uzaba ku munsi wo kuwa mbere ku isa 9 kuri stade ya Kigali Inyamirambo. Hanyuma tuve muri Rayon Sports ndetse na championnat tunye mu bagore. Rayon Sports abana bategarugori yasoje imikino nyafrika yo gushaka icya Champions League ubwo ndavuga Cecafa Women Challenge to get 2024 nta mukino numwe batsinzwe 3-3 amanota ubusa ku 9 bakaba rero umusaruro bakuye mu gihugu cya Ethiopia bari baragiye gukinira iyi mikino nyafrika baraza kugera Kigali kuri uyu wa gatandatu mu rukerera avuye mu gihugu cya Ethiopia nta gihindutse. Police Football Club yashyizanze ibiciro iza abantu bazinjiraho cyangwa se abifuza kureba umukino wayo na Constantine kuri uyu kuri iki cyumweru saa 9 muri Kigali Pele Stadium bazinjiraho ugitya macya ni 1000 atwikire 2 VIP ni 1010 ndetse na VIP 1030 mugura mukanza kanyeri 939 urwego APR mu rwego kugira ngo yorohereza abantu kwinjira ku mukino zahuza n'ikipe ya Azam Football Club yatanze ubwa sisi yemeza ko abanyeshuri bose bari munsi imyaka 18 bafite amakarita y'ishuri bazinjira ubuntu ku mukino wa CAF Champions League ifitanye na Azam Football Club kuri uyu wa gatandatu saa 12. Ubwo rero niba umwana utaremererwa wenda gutunga indangamuntu niba iwabaza mu ruhushya akajya kureba matches za saa 12 ataha amajoro nabyo ni ikindi cyo kwibaza kuko APR biragaragara ko muri system amatike atari kugurwa ku rwego bari ba byitezeho bigiranye na timing igihe bashyire hanze ibiciro yego sibi ntago bihanitse ari kurebye vitesse abantu bari kugenda gura amatike ya APR ku mukino wa Azamu nibicanije biri mu gihe birimo no kuba umutoza ibyo ari gutoza bidatanga icyizere ku bafana amatike ari kugurwa pe buke buke ari kugenda gake gake byawe ngombwa rero ko APR ikomorera abatanye imyaka 18 b'abanyeshuri bafite amakarita y'ishuri kuzaza kwinjira kuri uyu mukino uzaba ku wa gatandatu ku isa 12 muri stade Amahoro i Remera. Hanyuma tunye muri basketball ijoro ryakeye ikipe y'igihugu Rwanda yakinye umukino na Argentine ntibyakunze nk'uko byari bisanzwe bigenda kuko yaje gutsindwa amanota 75-61 binayikura ku mwanya wa mbere yari ifite ibi ya kabiri yari yabonye qualification nibyo ariko byahise bishyira ku mwanya wa kabiri bituma muri kimwe cya kabiri mu mikino izaba ku munsi w'ejo kwa gatandatu saa 11 na saa 2 muri BK Arena kipe y'igihugu Rwanda bari n'abategarugori izakina na Senegal. Senegal imwe mu makipe ntabwo amerewe kuzatwara cyangwa se kuzagenda iyoboye itsinda cyangwa se kino gice cyari kirimo cyakinira mu Rwanda kuko ni amakipe abiri yonyine azava muri no round ubwo itsinda C na D zizahagarirwa n'ikipe imwe hanyuma itsinda A na B nazo zihagarirwa n'ikipe imwe. U Rwanda rero rwese rwisanga mu maso ya Senegal yabari n'abategarugori mukino uzaba ku munsi w'ejo saa 2 n'igice ubanjirijwe n'uwa Hongiriya n'Ubwongereza. Hongiriya yabaye ya kabiri mu itsinda ryayo nirimo na Senegal bumvikana na Brazil bakaba rero barabayemo aba kabiri abanyahongiriya akazi. Hanyuma tumye muri basketball mu bagabo muri champion iraza kubikomeza saa 2 n'igice UGB iraza kuba ikina na Patriote mukino wa nyuma wa championa binjira muri playoffs. Ku mugabane w'Uburayi David Ohea yakinnye umukino we wa mbere mu ikipe ya Fiorentina nyuma y'iminsi 146 yongeye kugaruka mu kibuga ari nako kandi ekipe ya Inter Miami yatangaje ko Messi Lionel Messi azagaruka mu kibuga ku itariki 31 z'ukwa 8 kubera ibibazo by'imvune yari afite byatumye ataboneka mu kibuga kubera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu. Hanyuma Asmin Begovic yari umuzamu wa Chelsea mu minsi yatambutse yasinye ama Everton amasezerano y'umwaka umwe ayikinira na kandi Ilkay Gundogan byarangiye kuba byamaze kuba official nk'umukinnyi mushya wa Manchester City. Reka dusubikire aha rero byinshi biri kugenda bivugwa muri siporo tugabirukaye mu kanya mu isaha ikurikiye mu makuru aza kwagezwa muri ako kanya turararikira ikiganiro ku buryo burambuye saa 2 kugera saa 4 z'ijoro hagati aho mukomeze kunongerwa na gahunda ndetse n'ibiganiro bya Biplus TV Rwanda harimo The Play ikiganiro cya Showbiz mu kanya ku isaha saa 10 n'igice ndetse n'amakuru saa 1 ku buryo burambuye. Nari Kigeli Patrick komeze kugira icamusikiza.